Turashimira abakurikiye Patches TV tugize amahirwe yo kwakira nyiricyubahiro umushumba wa diocese ya Gikongoro. Twishimiye kwakira rero nyiricyubahiro Musenyeri kubera ibiganiro byinshi tumaze n'imisi twaratangiye twibutsa Kibeho imyaka 40 tugiye kwizihiza mabonekerwa atangiye kuri 28 z'ukwa 11 1981 tukaba twizihiza rero imyaka 40 tumaze imisi turi mu biganiro byibutsa ubutumwa bwa Kibeho byibutsa uko Kibeho yari imeze icyo gihe. Uyu munsi rero dufite amahirwe yo kubona umushumba noneho ubona ashinzwe Kibeho by'umwihariko Kibeho twibonamo twese abanyarwanda bo muri aka gace ka Afrika ndetse n'isi yose. Musenyeri nagira ngo mubanze mubwire abantu batureba benshi bari batoya 60% ry'abari muri iki gihugu bari bato ntabwo bafite iyo myaka, abandi bari hanze y'igihugu baje nyuma. Ku bantu batabibonye batabyiboneye ababibonye ni bake, nagira ngo mubaza mutubwire Kibeho y'icyo gihe muri 81 yari imeze ite, iterambere ryaho uyu munsi rigeze hehe, ndetse mu magambo make munatubwire aho mubona Kibeho igana mu gihe amaze kugaragara ko ari ibikorwa remezo bitangiye kuhagera nk'umuhanda. Kiliziya irateganya iki uyu munsi, mufatanyije mute na leta, nibihe bikorwa koko dutegereje kuri Kibeho kugira ngo habe iriya tourisme religieux n'abanyamahanga bazi ari benshi? Kibeho ngo turayizi ariko siko yari imeze mu myaka 40 ishize. Kibeho yo mu myaka 40 gari cyangwa se umurenge utuwe n'abaturage, amajyambere yarahari, hari muri paruwasi ya Kibeho ngo ni mu karere ka Nyaruguru. Umuhanda wajyagayo wari umuhanda rwose utari nyabagendwa, wanyeraga cyane ku buryo kuhagera byari bigoranye. Ni umurenge ukikijwe n'imisozi myinshi n'amashyamba. Ikintu cyagikomeye cyari gihari icyo gihe ni ishuri rikuru ry'abakobwa ryari rihari, niryo bita Mère du Verbe, nyina wa Jambo. Akaba ariho rero habereye amubonekerwa. Kugira ngo abantu bagiyeyo byarabagoraga, barangeraga bakajya n'amaguru. Uko byagiye rero hagiye hamenyekana abonekerwa aba niko hagiye haba nyabagendwa, abantu bakasura bakajya kuhasengera, abantu batangira kubaka amazu, amacumbi, ndetse na kiliziya iza kwemera ayo mabonekerwa. Ayo mabonekerwa yemerewe, bubatse kiliziya nini basengeramo. Iyo kiliziya yasabwe n'umubyeyi Bikira Mariya, ariko babanje kubaka kiliziya ntoya. Musenyeri w'icyo gihe avuga yuko umunsi wabonye uburyo hazubakwa kiliziya nini. Buhoro buhoro rero kiba gitera imbere. Noneho muri iyi minsi nagahebuzo umuhanda wa kaburimbo warahageze, turimo kuri ubu ngubu urugendo nyobokamana, haza abashyitsi benshi baturutse hirya no hino, kandi hakaba n'amasengesho menshi ku buryo abantu bakunze kuhaza kuhasengera, kuharuhukira, ndetse n'amazu abantu bacumbikamo bafatira amafunguro yariyongereye, ariko biracyakomeza. Murakoze Musenyeri, nagira ngo tugaruke ku kiganiro cyacu nyirizina. Mu mwaka w'1981 ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 11 nibwo Bikira Mariya yatangiye kubonekera abana bari Kibeho, haza kwemerwa ndetse 3 muri bo. Ariko akitangira kubonekera umwana wa mbere, Bikira Mariya yaramwibwiye. Bikira Mariya yaravuze ati ndi nyina wa Jambo. Mu mateka umuntu yasanga ni Rurude Bikira Mariya yarivuze akivuga ko ari utasa mu cyaha. Musenyeri agira ngo mutubwire iyo nyito kugira ngo yivuge kuri iryo jambo, mwabyakiriye mute, mwisobanura mute? Ndi nyina wa Jambo ni ijambo rikomeye dusanga mu byanditswe bitagatifu, dusanga mu nyigisho z'abahanga ba kiliziya, ndetse dusanga no mu nyigisho z'abashumba ba kiliziya. Ni ikiganiro rero ndagira ngo aricyo nibandaho, kigamije mbere na mbere gusobanurira abatwumva amabanga akomeye y'ukwemera akubiye mu nyito nyina wa Jambo, cyangwa se umubyeyi w'Imana, ariryo zina Bikira Mariya yishuriyeho abo yabonekeye Kibeho. Izina rya nyina wa Jambo
ribumbye ubutumwa umubyeyi Bikira Mariya yashatse guhishurira isi muri ibi bihe turimo. Mu nyigisho z'iyobokamana ntabwo byari bimenyerewe ko umubyeyi w'Imana bamwita nyina wa Jambo, ndetse na paruwasi ya Kibeho kuva yashingwa yeguriwe Bikira Mariya umubyeyi w'Imana, ntibavugaga yuko yeguriwe nyina wa Jambo. Rero n'ubusanzwe igisingizo cya nyina wa Jambo nubwo cyumvikanisha ko Bikira Mariya ari umubyeyi wa Yezu Kristu, Jambo w'Imana, ariko nticyari kimenyerewe mu nyigisho z'iyobokamana. Ku munsi wa mbere ibonekerwa, Alphonsine agikubita amaso umugore wari umubonekeye wari ufite uburanga butangaje, yahise amubaza ati, mugore urinde? Icyo si ikibazo cy'amatsiko, ahubwo ni ikibazo cyo kwemera dusanga mu byanditswe bitagatifu. Mu kubaza umugore wari umubonekeye ati urinde, Alphonsine amurikiwe na Roho w'Imana yagaragaje umutima wo kwemera, gushaka kumenya neza Bikira Mariya wari uje amusanga. Niyo mpamvu igisubizo nyina wa Jambo yamuhaye nacyo tugifata nk'igisubizo kimurikira ukwemera. Uwo mugore wari umubonekeye yasubije atindiganyije ati, ndi nyina wa Jambo. Kwa Bikira Mariya mu kumenyesha Alphonsine yariyeretse, yarakoresheje izina ritari rimenyerewe mu bisingizo bye, nuko ari ubutumwa yashakaga gutanga akoresheje iryo zina risanzwe ariko ritakoreshwaga cyane. Umukobwa witwa Mumureke Alphonsine wari utangiye muri iryo shuri uwo mwaka, niwe wa mbere wabonekewe na Bikira Mariya, nuko amubwira ko ari nyina wa Jambo, amusobanura ko ibyo ari kimwe no kuvuga umubyeyi w'Imana. Nyuma y'iminsi mike, ku itariki ya 12 Mutarama 1982, Bikira Mariya abonekeye undi mukobwa witwa Mukamazimpaka Nataliya, amubwira ko ari umubyeyi w'Imana, nawe yamusobanura ko iryo zina rihuye n'irya mbere, nyina wa Jambo. Dushobora kumva igisobanuro cy'iryo zina Bikira Mariya yaduhishuriye twifashishijwe ibyanditswe bitagatifu. Tubanze turebe ko izina rivuga umuntu nyirizina. Izina rivuga umuntu mu miterere ya kamere ye. Kumenya izina ry'umuntu ni ukumenya kamere ye. Kamere y'Imana ni ukubaho, ntishobora kutabaho, kandi niyo ibeshaho. Mu gihe cyo kwigira umuntu kwa Jambo, Marayika yahishuriye nyina izina rye, ariyo kamere ye, Emmanuel, aribyo kuvuga Imana turi kumwe. Muri iyo myumvire ishingiye ku byanditswe bitagatifu, izina nyina wa Jambo ni izina rivuga kamere n'ubutumwa bw'umuhire Mariya, nyina w'Imana wigize umuntu, ari we Jambo. Izina kandi rivuga igisingizo cy'umugaragu w'Imana. Bikira Mariya nawe yivuga ko ari nyina wa Jambo, yashatse kugaragaza icyo Imana yakoze mu buzima bwe, ko yamugize umubyeyi w'umwana wayo. Icyo gisingizo cya nyina wa Jambo cyerekana Imana yamukoreye ibintu by'agatangaza igiriye umuryango wayo. Izina rivuga kandi n'ubutumwa. Kuvuga ngo ndi nyina wa Jambo biratwereka ko Bikira Mariya yashatse kutwibutsa ubutumwa bwe mu mateka yo gucungurwa kwa bene muntu. Nyina wa Jambo ni izina duhamagarira kugaruka ku iyobera ryo gucungurwa kwacu. Kutwihishurira akoresheje izina rya nyina wa Jambo, Bikira Mariya yashatse kutwibutsa ko isi ikeneye kwakira Jambo w'Imana ushaka kuvukira mu mitima no mu buzima bw'isi y'iki gihe, nk'uko yavukiye mu nda y'umubyeyi we. Igisingizo cya nyina wa Jambo kidufasha kuzirikana iyobera ryo kwiyoroshya kw'Imana yigize umuntu. Bikira Mariya wabyaye Imana itaragundiriye ubukuru bwayo, ikigira ubusabusa, ikigira umuntu, nawe yabaye atyo umubyeyi w'ubwiyoroshye bw'Imana. Nyina wa Jambo rero ni izina ryo kwiyoroshya. Nibyo we ubwe yabwiye Alphonsine igihe amubajije icyatumye yiyita nyina wa Jambo i Kibeho. Yagize ati, nubwo ndi nyina w'Imana, ariko ntibyambujije umugenzo wo kwiyoroshya. Ubwiyoroshye bwa Bikira Mariya rero buratubera urugero rwo kwicisha bugufi natwe imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Murakoze Monseigneur, twumvise ko iryo zina risobanura byinshi, ariko hari n'ubutumwa buri muri iryo zina ubwaryo.
mwatubwira ubwo butumwa arimo? Iriya zina kuko ari izina umuntu yavuga rikubiyemo amahame menshi ya kiliziya, ni n'izina umuntu yasobanura akoresheje ibyanditswe bitagatifu, teolojiya, hakubiyemo nyine ubutumwa bwinshi dushobora kutarangiza, kuko buri munsi uvumbura ubukungu bukubiye muri iryo zina, kandi ubwo bukungu ntibushira, buhorana igishya cyangwa se n'agashya. Izina nyina wa jambo rero aricyo kimwe no kuvuga umubyeyi w'Imana, rikubiyemo inyigisho nyinshi. Ubusanzwe izina ni ryo muntu, izina rihishura kamere n'ubutumwa bw'umuntu, bigaragara neza mu byanditswe bitagatifu. Igihe Imana itoye Musa ikamutuma ku Bayisiraheli, yamuhishuriye izina ryayo iti Nduhoraho, bityo imuhishurira kamere yayo. Imana ihoraho kandi niyo ibeshaho, ihora iri iruhande rw'umuryango wayo ngo iwukize, kandi izahora iteka hamwe nawo. Izina nyina wa jambo rihishura kamere n'ubutumwa bwa Bikira Mariya, ribumbye ubutumwa umubyeyi yashatse guhishurira isi muri ibi bihe turimo, abutangarije Kibeho. Ni izina rivuga Bikira Mariya, nyamara risobanura byinshi ku buzima bwa Yezu, jambo w'Imana wigize umuntu. Risobanura byinshi ku mayobera ya Kristu, cyane cyane iyobera ry'ubumwe ndatana bwa kamere Mana na kamere muntu muri Kristu. Iri zina ryifitemo ukuri gukubiyemo byinshi bifasha kumva neza jambo w'Imana n'umubyeyi we Bikira Mariya. Ni izina rishyigikira ya sano idasanzwe iri hagati ya Bikira Mariya n'ubutatu butagatifu. Ni izina rihesha Bikira Mariya icyubahiro gisumba ibindi biremwa byose. Kuba Bikira Mariya ari nyina wa jambo, umubyeyi w'Imana, ni ishingiro ryo kuba umubyeyi wa kiliziya, akaba ndetse n'urugero rw'abayoboke ba Kristu bose. Ikindi kandi kuba umubyeyi w'Imana n'uwacu bihesha Bikira Mariya kuba umuntu ukwiye Imana yishimira gutuma, agasohoza ubutumwa bwayo ku isi muri iki gihe, kandi akabusohoza ku buryo bukwiye. Izina risobanura byinshi kuri jambo w'Imana wigize umuntu. Kuva inyito umubyeyi w'Imana yinjira mu mvugo yemewe ya teolojiya, ntisobanura gusa amayobera yerekeye Bikira Mariya, ahubwo isobanura byinshi ku mayobera ya Kristu aganisha ku mukiro wa muntu. Guhamya ko Bikira Mariya ari nyina wa jambo, umubyeyi w'Imana, ni uguhamya mu yandi magambo ko jambo w'Imana, umuperesona wa kabiri mu bagize ubutatu butagatifu, yigize umuntu rwose mu gihe cyagenwe, ko ari Imana rwose n'umuntu rwose, ko ari umwana w'Imana n'uwa Mariya. Izina nyina wa jambo, umubyeyi w'Imana, risobanura neza imimerere ya jambo w'Imana wabyawe na Data wuzira ntangiriro, maze mu gihe cyagenwe yigira umuntu, abyarwa na Bikira Mariya. Mbere na mbere rihamya ukuri kwa kamere muntu ya Yezu Kristu, ko ari umuntu rwose, ko yabyawe na Bikira Mariya. Icya kabiri rihamya ukuri kwa kamere Imana ye, ko Kristu ari Imana rwose. Icya nyuma igahamya ukuri k'ubumwe ndatana bw'izo kamere ebyiri mu muperesona umwe, jambo w'Imana. Iri zina rihamya ko Yezu Kristu yavutse ubugira kabiri, avuga kuri Data wuzira ntangiriro no kuri Bikira Mariya mu gihe cyagenwe, nyamara si abaperesona babiri, ahubwo ni umuperesona umwe, umwana w'Imana n'uwa Mariya. Ni ukuvuga ko Kristu ari umwana w'Imana, kandi yakomeje kuba atyo igihe yigize umuntu. Muri we nta cyahindutse, ndetse nta n'igishya cyinjiye mu mimerere ye nk'Imana idahinduka. Kristu kandi ni umwana wa Mariya rwose, atari ukuvuga ko akomora kamere Imana ye kuri Mariya, ahubwo ko yenze kamere muntu ye kuri Mariya. Ayandi magambo, Yezu ni umwana wa Mariya ku bw'umubiri. Nk'uko rero bigaragara, guhamya ko Bikira Mariya ari umubyeyi w'Imana bibumbiye hamwe neza inyigisho zerekeye kwigira umuntu kwa jambo, kandi bikanazirinda ubuyobe. Uwemera ko Bikira Mariya ari umubyeyi w'Imana ni ikimenyetso gihamya ko yemera ko jambo yigize umuntu rwose. Ububyeyi bwa Bikira Mariya ni ukwigira umuntu kwa jambo.
wahakana kimwe abahakanye n'ikindi, kandi wahakanye ko Mariya yabyaye Imana abahakanye ubumwe ndatana bwa kamere Imana na kamere muntu muri Jambo wigize umuntu. Bityo rero guhamya ko Bikira Mariya umubyeyi w'Imana ni ngombwa cyane muri iki gihe, kuko ni intwari ikomeye ihashya abayobe, ikanarengera ukwemeranya ko muri Yezu Kristu Imana rwose n'umuntu rwose. Murakoze Monseigneur, izina mwatubwiye ribumbye byinshi, kwiyobera rikomeye ry'ubumwe ndatana bwa kamere Imana ndetse na kamere muntu ya Yezu Kristo. Nagira ngo Monseigneur mukomeze mu dusobanurire mu magambo ahanitse ariko yumvikana izina ribumbye kuri kw'ingenzi ku byerekeye Bikira Mariya nyina wa Jambo, umubyeyi wa Kiliziya kandi akaba n'umubyeyi wacu. Iriya zina nk'uko nabivuze ribumbye byinshi, haba kuyobera ry'ubumwe ndatana bwa kamere Imana na kamere muntu muri Kristo, bwaba cyangwa se ribumbye ukuri kw'ingenzi ku byerekeye Bikira Mariya. Icyubahiro cyose gihabwa Bikira Mariya, amahame yose n'inyigisho za Kiliziya bimwerekeyeho bishingiye ku kuba yarabaye umubyeyi w'Imana. Nk'uko bigaragara neza rero, ni ukubera ubutore n'ubutumwa bwe bwo kuba umubyeyi w'Imana byatumye Bikira Mariya asamwa nta nengeri y'icyaha, akabyara ataretse kuba isugi, akaba yarajyanywe mu ijuru na roho ye n'umubiri we. Imana umugambi wayo wo gukiza abantu yateguye neza Mariya, imutorera kuba umubyeyi w'umukiza w'isi. Kuva kera cyane ubuzirantangiriro, Mariya yari yateganyijwe kuba umubyeyi w'Imana ngo huzuzwe umugambi w'Imana wo kugira umuntu kwa Jambo. Imana yamurinze ubwandu bwose bw'icyaha, igiriye umwana wayo Yezu Kristu agomba gukiza abantu bose, abatyo intungane rwose. Byongeye kandi ububyeyi bwa Mariya ntibutana n'ubusugi bwe. Umubyeyi w'Imana yagumirije kuba isugi, yasamye atayifashijwemo n'umugabo uwo ari we wese, ahubwo ku bwa Roho Mutagatifu. Ukubyara kwe ntikwahungabanyije ubusugi bwe, ndetse n'amariye kubyara yakomeje kuba isugi. Mu yandi magambo, Bikira Mariya ari isugi mbere y'uko abyara Yezu, akomeza kuba isugi mu gihe yamubyaraga, ndetse na nyuma yo kumubyara akomeza kuba isugi. Kiliziya yemera kandi hamya ko Bikira Mariya umubyeyi w'Imana arangije ubuzima bwe hano munsi, yajyanywe mu ijuru afite umubiri we na roho ye. Ibi yabikesha yangabire idasanzwe yo kuba yarabaye umubyeyi w'Imana. Iruhande rw'ayo mayoberane y'ukwemera, Kiliziya yambaza umubyeyi Bikira Mariya ko afatanyije na Yezu kuducungura kubera uruhare rukomeye yagize muri uwo murimo Kristo yuzurije ku musaraba kuri Karuvariyo. Bikira Mariya yagize uruhare kuri uwo murimo kuva igihe yemeye kwakirana ukwemera Jambo mu mutima we, akigira umuntu mu nda ye y'isugi, akamubyarira isi, akamuherekeza mu butumwa bwe bw'umucunguzi, akunga ubumwe nawe kugeza ubwo apfiriye ku musaraba. Kiliziya yambaza kandi Bikira Mariya nk'umubyeyi ugaba inema, kubera ubutore n'ubutumwa bwe bwo kuba umubyeyi w'Imana. Bikira Mariya yahawe uwo murimo wihariye wo guhuza Imana n'abantu. Uwo murimo Bikira Mariya ukora nk'umuhuza wungirije Yezu Kristu, we muhuza umwe rukumbi. Turabona ko nyina wa Jambo afitanye isano yihariye n'ubutatu butagatifu. Kuba Bikira Mariya yaragize uruhare rukomeye mu ibara ryo kugira umuntu kwa Jambo, byamuhesheje kugirana isano yihariye na buri mupersona w'ubutatu butagatifu. Kubera umuhamagaro n'ubutumwa bwa Mariya bwo kuba umubyeyi w'Imana, yagize isano idasanzwe yihariye kandi idashobora gusubirwamo no gusangizwa undi wundi. Yabaye umukobwa w'Imana Data, hebuje bose gukundwa, aba umubyeyi w'umwana w'Imana, aba kandi umugeni w'ingoro ya Roho Mutagatifu. Mariya ni umukobwa w'Imana Data, hebuza bose gukundwa. Imana yakunze Bikira Mariya kurusha ibindi yaremye. Niwe Imana yishakiye kwifashisha ikamukomoraho
kamere muntu jambo yemeye kugira iye ku bwa Roho Mutagatifu ngo akize abantu. Imana imurema yamugaragarijemo ububasha bwayo burenze urugero, imuha kubengerana ubwiza gusumba ibindi biremwa byose. Mariya rero niwe kiremwa gihebuje mu byaremwe. Nyina wa jambo asumba kure ibiremwa byose. Kuba Mariya rero yagize ubutoni bwo kuba umubyeyi w'Imana, akaba atyo umukobwa uhebuza bose ukundwa na Data, umugeni n'ingoro ya Roho Mutagatifu, kubera ingabire y'Imana asumba ibindi biremwa byose, yaba abamarayika bose n'abandi bantu bose. Bityo rero Bikira Mariya asumba kure abamarayika bose, ni umubyeyi w'Imana, intungane n'umutagatifu kurenza abandi. Munsi y'Imana nta wundi bahuje ubutungane, ikuzo, inema n'icyubahiro byahawe umwe mu batagatifu. Bikira Mariya yabironse kurenza abatagatifu bose. Ariko rero nubwo Mariya ahebuza bose umugisha n'ikuzo, ariyoroshya cyane, akazirikana ko ari umuvandimwe wacu, mushiki wacu, umuja w'intamenyekana wa Nyagasani, akiyumvisha ko atarakwiye izo nema n'ikuzo Imana yamuhaye ku buntu bwayo. Mariya yemeye ku bwende gukura ugushaka kwa Nyagasani, yemera ntacyo asize inyuma, gufatanya muri byose n'ubutatu butagatifu. Kubera ikuzo rye n'icyubahiro kidasanzwe cyo kuba umubyeyi w'Imana, Bikira Mariya akwiye rero kubahwa ku buryo bwihariye. Ndagira ngo mvuge ko aya mahame navugaga kuri Bikira Mariya agaragara mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ihame si ikintu kiba mu kirere, mu ijuru, cyangwa ibintu bidasobanutse, ahubwo ni ingingo ifite ubukungu bukomeye udashobora gusobanura ngo urangize, ariko ihora igezweho, itanga inyigisho ku bakera, ku bubu no ku bazaza. Urongeye kwerekana ukuntu nyina wa jambo ari umubyeyi wa Kiliziya kandi umubyeyi wacu muri iki gihe cy'ubu ngubu. Bikira Mariya ni umubyeyi w'Imana. Ibyo byamuhesheje kuba umubyeyi wa Kiliziya n'umubyeyi w'abemera bose ku bw'ingabire. Kuvuga ko Mariya ari umubyeyi w'abemera cyane cyane abemera Kristu, ni uguhamya ko ku buryo bwihariye yafatanyije n'umwana we Yezu Kristu umukiza, bafatanyije umurimo wo gucungura abantu no gusubiza roho ubuzima ndengakamere. Bishatse kuvuga ko Bikira Mariya ari mama ku buryo bw'ingabire cyangwa ku buryo bwa roho, kimwe n'uko umubyeyi wambyaye ari mama ku buryo busanzwe cyangwa bwa kamere. Bikira Mariya yabaye umubyeyi wacu mu buzima bwe bwose. Nyamara umuntu ashobora gutandukanya ibyiciro bibiri by'ingenzi bikomeza kandi byuzuzanya bw'ubwo bubyeyi. Icyiciro cya mbere ni icy'ubuzima bwe bwa hano ku isi. Icyiciro cya kabiri ni icy'ubuzima bwe mu ikuzo ry'ijuru. Icyiciro cya mbere gitangira n'umunsi marayika Gaburiyeli aje kumumenyesha ko azabyara umukiza. Icyo kirangirana n'ubuzima bwe bwo ku isi. Muri iki cyiciro ahantu hakomeye cyane hagaragarira ko Bikira Mariya ari umubyeyi wacu ni kuri Karuvariyo, munsi y'umusaraba, ubwo yafatanyaga n'umwana we kuducungura. Aha niho Yezu yamubwiye ati, mubyeyi dore umwana wawe. Amutangaza ku mugaragaro nka Eva mushya, umubyeyi w'abemera bose, ari we Yohani yarahagarariye. Icyiciro cya kabiri gitangira n'umunsi yajyanywe mu ijuru afite roho ye n'umubiri we. Iki cyicaro kizahoraho kugeza umunsi abana yaragijwe bose bazaba batashye mu ikuzo ry'ijuru. Muri iki cyiciro Bikira Mariya agaragaza ububyeyi bwe, aho aganje mu ikuzo ry'ijuru asabira abana yaragijwe kandi ayobora abakiri ku isi mu ikuzo ry'ijuru. Byongeye kandi Bikira Mariya ni umubyeyi wa Kiliziya, kubera ko yunze ubumwe n'umwana we Yezu Kristu, umucunguzi w'abantu, kandi kubera ingabire idasanzwe n'ubutumwa yihariye, Bikira Mariya yunze ubumwe na Kiliziya. Bityo rero impamvu nyamukuru y'ububyeyi bwa Mariya ni uguhuza abantu bose, atari abakristu gusa, no kubayobora kuri Kristu, kugira ngo babashe kumva neza impamvu Bikira Mariya akunda kubonekera ahantu henshi ku isi, agira ngo afashe abayituye guhuza imibereho yabo n'ikimana ibifuzaho. Nyina wa jambo rero ni urugero twigiraho kubyarira isi umukiza. Bikira Mariya umubyeyi w'Imana n'uwacu ni urugero abakristu bose bigana,
ngo nabo bashobore kubyarira isi umukiza. Mu ivanjiri Yesu avuga ko abumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza abo nibo nyina n'abavandimwe be. Duhereye kuri iyo ivanjiri, buri mukristo amagariwe kubyara Kristo ku bwa Roho mu mutima we no mu mutima wa bagenzi be. Ibi nibyo twita kubyarira isi umukiza ku rugero rwa Bikira Mariya. Ibi nibyo twita ububyeyi buri mukristo amagariwe. Ububyeyi umuntu wese abugeraho igihe yumva ijambo ry'Imana akaryakira mu mutima we, hanyuma akarishyira mu bikorwa yigana Bikira Mariya, urugero rujimije rw'ubukristo buhamye bwo kwicisha bugufi, ukumvira, ukwemera n'urukundo. Bikira Mariya umubyeyi w'Imana mbere na mbere, Bikira Mariya yabaye umubyeyi w'Imana mbere na mbere kuko yemeye. Yasamye Yezu mu mutima we, yakiriye ubutumwa bw'Imana Marayika Gaburiyeli yamushyikirije, hanyuma amusama mu nda ye, igihe kigeze aramubyara. Kuri ubwo buryo rero buri muyoboke wa Kristo abyara Kristo igihe yumva ijambo rye akarishyira mu bikorwa. Nk'uko Mariya yemeye agasama Yezu mbere na mbere mu kwemera, hanyuma akamusaba mu nda ye ku bwa Roho Mutagatifu, Kristo agomba kwigira umuntu muri twe. Ni ukuvuga ko wemera Kristo wese mbere na mbere amubyara mu kwemera, mbese nka Mariya, hanyuma akamugaragaza mu buzima bwa buri munsi arangwa n'imigenzo myiza ya Gikristo. Bikira Mariya rero akomeza kuba indorerwamo n'icyitegererezo cy'imigenzo myiza yose ya Gikristo ngombwa kwigana. Kuva igihe amenyeshejwe kazabyara umukiza, Bikira Mariya yabaye urugero rwo kwemera. Yumvise ijambo ry'Imana rishyingura mu mutima we. Ububyeyi bwe bushinze imizi mu kwemera kwe. Kubera ko yemeye, yakiriye ijambo mu nda ye, aramubyara, nuko amushyikiriza isi, kandi akomeza gusabana ubwuzu abatuye isi bose, kwakira umukiza mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ibi nibyo byamuzanye Kibeho, aho yabwiye abo yabonekeye ko ari nyina wa Jambo, umukiza w'isi. Uwemera rero asama Jambo w'Imana, akamubyara mu mutima we. Uwo nguwo nawe arahirwa nka Bikira Mariya wahiriwe ko yemeye. Yezu yabisobanuriye neza wa mugore wari mu kivunge cy'abamukurikiye. Uwo mugore amaze kunyurwa n'inkuru nziza Yezu yamamazaga iherekejwe n'ibitangaza byinshi, yaranguruye ijwi rwagati mu mbaga abwira Yezu ati, hahirwa inda yagutwaye n'amabere yakonkeje. Yezu nawe ati, ahubwo hahirwa bumva ijambo ry'Imana bakarikurikiza. Byumvikana neza ko Yezu atasubije muri ayo magambo agira ngo asebye nyina. Mu by'ukuri niwe wumvise koko ijambo ry'Imana, aremera kandi akomeza kuzirikana ibyerekeye Yezu mu mutima we. Yezu yavuze aya magambo agira ngo atwumvishe icyahesheje nyina icyubahiro n'ihirwe, kugira ngo tujye dukurikiza urugero rwe. Ku rugero rwa Mariya rero, wifuza gusama Jambo w'Imana no kumubyarira isi ku bwa Roho, yumva ijambo ry'Imana akarishyingura mu mutima we. Kubera ko Imana yishurira ugushaka kwayo mu byanditswe bitagatifu, wifuza kubyarira isi umukiza nka Mariya agomba gusoma kandi akazirikana ibyo byanditswe bitagatifu. Ibyo asoma akabyemera, ibyo yemereye akabikurikiza, kandi agatuza n'abandi kubishyira mu bikorwa. Kuri ubwo buryo rero, kimwe na Mariya kandi hamwe nawe, bene uwo nguwo azitwa umuntu ukomeye mu ngoma y'Imana. Turabashimiye Monsenyeri, mumaze umwanya mudusobanurira uburyo Bikira Mariya ari umubyeyi wa Jambo, akaba umubyeyi w'Imana, akaba umubyeyi wacu, akaba yaraduhuje twese nk'abakristo. Nagira ngo Monsenyeri mbabaze wenda aho tugeze ku mahame ya nyina wa Jambo, ko Kiliziya yakira Bikira Mariya nawe yaje avuga ko ari nyina wa Jambo, ariko nagira ngo mbabaze, nyina wa Jambo yifuza ko abana be bose bunga ubumwe. Hari abamwemera nk'abagatolika, hari abatemera ayo mahame nk'abaprotestani n'andi matorero, hari n'abatemera rwose. Ariko Bikira Mariya yaje agira ngo yifuza ko abana be bose bunga ubumwe, cyane cyane ko bari bugarijwe n'icyaha kimwe, bugarijwe n'ingaruka z'icyaha kimwe, kandi twese twifuza kwicuza. Nagira ngo Monsenyeri mudusobanurire uburyo umubyeyi abantu bose bamwibonamo.
iryo jambo, iyo nyito nyina wa jambo ni inyito ihuza abantu bose tutavanguye, baba ari abiyambaza Bikira Mariya, batamwiyambaza, sinava ko hari abatamuzi, kuko bose bemera ko Bikira Mariya yabayeho, ko yabyaye, icyo wenda batemera n'icyo yabyaye, ariko bose bamwe bita Miriyamu, abandi umugore usanzwe, ariko nyina wa jambo yifuza rwose ko abana be bose bunga ubumwe. Hamwe ry'ububyeyi bwa Mariya ryimakaza ubumwe bw'abakristo. Bityo rero kwemeza ihame ko Mariya ari umubyeyi w'Imana ni uburyo bwiza bwo gufungura amarembo ngo habeho ibiganiro bishyigikira ubumwe bw'abakristo. Muri iki gihe rero nyina wa jambo ni izina rihuza abakristo mu biganiro bigamije kubafasha kunga ubumwe, rihuriweho n'abakristo benshi, yaba Gatolika, yaba Orthodoxi ndetse na Protestani. Nk'umwanzuro kuri uyu mutwe, bigaragara neza ko mu mateka y'isi n'amateka acungurwa kwacu, Bikira Mariya ari umubyeyi wubashywe cyane, ukunzwe kandi wizihizwa na benshi. Ibyo abikesha ko yabaye umubyeyi w'Imana. Ububyeyi bwe bwamuhaye umwanya ukomeye mu mayobera atatu y'ingenzi mu kwemera kwa Gikristo: ibara ry'ubutatu butagatifu, ibara ryo kwigira umuntu kwa jambo, n'ibara rya Kiliziya. Yihariye icyubahiro n'amahirwe adasanzwe yo kuba umubyeyi w'Imana. Umuhamagaro n'ubutumwa bwe byerekana rwose ko ahibuza abagore bose ndetse n'abantu bose umugisha. Imana yamuteguriye neza uwo murimo, imurinda ubwandu bwose bw'icyaha, n'utasaba mu icyaha, isugi iteka, umubyeyi ukwiye gukundwa w'umwana w'Imana. Byongeye kandi, igihe ajyanywe mu ijuru afite umubiri we na roho ye, Imana yamwambitse ikamba, aba atyo umwamikazi w'isi n'ijuru. Ni umubyeyi wacu kubw'ingabire. Kubw'urukundo rwe rwa kibyeyi, akomeza kwita ku bana be bose bakiri munsi, kugeza igihe bazaba batashye mu ihirwe ry'ijuru baremewe. Kubera ubwo butumwa yahawe kuba umubyeyi wacu kubw'ingabire, akomeza kutuba hafi no kudusura mu mateka yacu ku buryo budasanzwe bw'amabonekerwa agirira ahantu hanyuranye ku isi kandi mu bihe binyuranye, nk'uko yabigaragaje abonekera i Kibeho, akabwira abo yabonekeye izina rye ryihebuje nyina wa jambo. Muri make rero, ngubwo ubutumwa bwihariye kandi bukomeye bukubiye mu izina rya nyina wa jambo. Iyo tuje mu ngero nyobokamana, wenda umwanya uba mutoya kugira ngo dusobanure iryo jambo, ariko abantu kugira ngo bafate umwanya mutoya kujya turisobanura, tukarizirikanaho mu magambo makeya butarambiranye, kandi werekana aho bikuye mu byanditswe bitagatifu cyangwa se mu bahanga ba Kiliziya dufite. Turashimira inyigisho n'amahame Kiliziya yatwigishije kuva kera. Kibeho mu by'ukuri kaba atari ibintu bishya, ahubwo ari inyigisho zihoraho za Kiliziya. Nagira ngo Musenyeri mbabaze ikindi kibazo cy'amatsiko. Muzi ko Kiliziya yemeye abakobwa 3 babonekewe. Turacyari mu myaka 20 twizihiza umushumba, ubwo umushumba yabemezaga ku mugaragaro. Nagira ngo mbabaze, hari benshi muri icyo gihe bavugaga ko nabo babonekerwa na Bikira Mariya, hari abakiriho n'ubu ngubu, ariko hari n'abazaza wenda. Nagira ngo Musenyeri mutubwire uko Kiliziya ibibona, uko ibifata, n'igitekereza ku bantu bavuze ko babonekerwa. Amabonekerwa y'Ikibeho agitangira, hatangiye nyine ya Alphonsine ngo tubizi, nyuma ye hakurikira Nataliya, nyuma ye hakurikira Maria Clara. Abantu bose bigaga mu ishuri cya nyina wa jambo rya Kibeho. Nyuma y'abo 3 rero haje kuza abandi benshi batiga muri iryo shuri ko baba hanze ya Kibeho kandi bakikije Kibeho, bava ko bagera kuri 29. Ubwo rero Kiliziya yashyizeho komisiyo y'abaganga na komisiyo ya teolojiya kugira ngo ye isesengura neza irebe ibimenyetso bifatika simusiga bigaragaza ko umuntu atari we ku giti cye wabonekerwaga, kandi ko
atari we ubwe wavugaga ibyo yavugaga, ko abo bana tuzi ko igihe barangira kubonekerwaga bikubitaga hasi, ukabona batari muri iyo si, cyangwa se babona n'abantu bakavuga yuko ari indabo katari abantu, bari rero mu yindi si itari ikibeho. Ubwo rero abantu, komisiyo imaze kubyiga neza, za komisiyo imaze kubyiga, bahaye umwepiskopi imyanzuro yabo, maze umwepiskopi nawe mu bushobozi bwe nafatanyije n'abahanga ba Kiliziya yemeza ko batatu ba mbere kandi bari muri iryo shuri rya nyina wa Jambo ari babonekewe. Bamwe barabyakiriye neza, abandi babyakira bashiginywa, abandi barivumbura ndetse bakomezwa no kubonekerwa. Na n'ubu ngubu hari ababonekerwa Kibeho, n'ubu ngubu bakibonekerwa baba mu Rwanda cyangwa se mu mahanga. Icyo twemera nuko iyo Kiliziya yabonye nibyo yabwiye abantu bo kwemera, n'abakobwa batatu bemejwe na Kiliziya yo mu Rwanda ndetse na Kiliziya yo ku isi hose, uko Vatikani yabihaye nayo umugisha. Icyo nabwira abakristo rero, hari abantu buri gihe abaho abanuzi b'ukuri n'ahantu b'inyoma. Icyo gihe rero twebwe tureba icyo Kiliziya yavuze tukayumvira, hanyuma undi wavuga ko abonekerwa asanga ubuyobozi bwa Kiliziya bakabiganiraho, bakareba ingamba zafata kugira ngo barebe icyo bakwemeza. Ariko ku by'ikibeho byo byararangiye, hemejwe abakobwa batatu kari bo bemejwe, abandi bandi tunabitaba hano b'inyoma, ariko nagira inama abakristo zo kutabumva. Nk'uwo tuzi bakunze kuvuga cyane ukibonekerwa, kunze kubonekerwa rimwe mu mwaka, witwa Valentina, wabonekeye Kibeho ngaho, ariko baje kwemeza yuko atabonekeye kubera impamvu nyinshi, ariko cyane cyane nuko atubahirizaga amabwiriza bamubwiye, cyane cyane bashaka no kumupima, abaganga bashaka kumupima akabahunga, cyangwa amutera urushinge akababara, ku buryo bavuze ati ni ibintu arimo kwikoresha, ntabwo ari byo. Ubwo rero no mu bindi bihugu no mu turere twacu hari abandi bavuga ko babona ubutumwa bwa bijuru, nta wabihakana ariko nta n'uwabyemeza. Ariko inama nyayo ya gipfura nuko iyo umuntu afite abonekerwa yibwe akabonekerwa, yegera abayobozi ba Kiliziya, yaba padiri mukuru yaba musenyeri, akamugezaho ibyo abona. Musenyeri mu bushishozi bwe azareba icyakorwa kugira ngo bakurikirane ibyo bibonekerwa, cyangwa se bamugira inama z'ukuntu agomba kwitwara. Ariko ku by'ikibeho byo byaremejwe, ndetse n'itangazo rivuga ryemeze musenyeri yavuzemo abemejwe, harimo amagambo adahuye n'igihe tugezemo. Muri iyi minsi turimo kongera kurivuga tutarihindura, ahubwo dukuramo inyito zitari zihuye n'igihe tugezemo. Icyo gihe bavugagamo itsembatsemba, ubu ngubu tuvuga jenoside cyangwa se ihonyorabwoko, ariko ntabwo tuvuga itsembabwoko, itsembatsemba, aho icyo kibivuga. Rero ni amagambo turimo gukuramo, mu minsi iri imbere tuzongera tubikiragaragara ko ryari ryarashize, nta hantu umuntu aribona. Muri iyi minsi turimo kuryandika neza kugira ngo tuzaritangarize abakristo bose. Monsenyeri, nagira ngo mbashimire ku bisobanuro mumaze kuduha. Nagira ngo mbabaze noneho aho bigeze inyubako nshya ya Kiliziya izubakwa i Kibeho, igishushanyo mbonera cyayo, wenda habaye ibibazo bya Covid. Nagira ngo uyu munsi mubwire abakristo aho bigeze. Iyo Kiliziya igomba kubakwa i Kibeho yatekerejwe kuva kera, kandi yasabwe kuva kera. Hakurikiranye amabonekerwa y'Kibeho, bavuga ko umubyeyi Bikira Mariya yasabye Kiliziya ebyiri Kibeho. Kiliziya ndetse afatanga n'amazina yazo. Kiliziya ya mbere kitwa Kiliziya y'imibabaro irindwi Bikira Mariya, iya kabiri kitwa ihuriro ry'abatatanye. Ubwo rero Musenyeri Misago yubatse ya Kiliziya tubona, avuga ati ngo ubushobozi bwanjye hasigaye nibagiye ubushobozi bazubaka Kiliziya nini. Kandi mu Bikira Mariya tabivuga, iyo abantu baza gusenga bakeneye aho basengera batanyagirwa kandi badafunganye. Ubwo rero nkigera i Kibeho ku Gikongoro,
nasanze hari abanyamerika batangiye gukorana na Misago, nanjye tuza gukomezanya. Umunyamerika icyo dukora ni ukudushushanyiriza iyo kiliziya dushaka kubaka. Igishushanyo cya kinonosora ntabwo turacyemeza, yakireretse komite ishinzwe ingoro ya Kibeho, yereka abepiskopi, ariko tubohereka abubatsi b'Abanyarwanda kugira ngo bashyiremo ibyo mu Rwanda, yowe n'umuco w'Abanyarwanda, kuko Umunyamerika ntabwo yubaka kiliziya yo mu Rwanda, hari ibyo atazi yo mu Rwanda, niyo mpamvu nawe yifuza yuko abubatsi bo mu Rwanda bayinonosora. Ubwo rero muri iyi minsi arimo kukinonosora. Ikindi twateye intambwe ikomeye ni uko muri Abanyamerika hari fondasiyo yitiriwe Bikira Mariya w'Ikibeho, yashingiwe muri Amerika, ije kuzadufasha mu gukusanya inkunga, no kudufasha se uzadusimbura. Diyoseze izasaba Abanyarwanda bose guhera mu muryango remezo kugera ku rwego rw'igihugu, dusabe ibihugu duturanye, dusabe inshuti zacu ziri mu mahanga yose n'Abanyamerika, dufatanye gukusanya inkunga yo kubaka iyo kiliziya, kuko tuzi ko ubutumwa bw'Ikibeho butatangiwe Abanyakibeho gusa, butatangiwe Abanyarwanda gusa, bwatangiwe isi yose. Niyo mpamvu tugira ngo abantu ku isi hose bazagire uruhare mu kubaka iyo kiliziya. Muri iyi minsi twageranye, turimo gutegura amasezerano akageze kure y'imikoranire y'iyo fondasiyo yo muri Amerika. Abanyamategeko barangije kubidutegurira, dusigaje kuzahora mu minsi iri imbere tukabyumvikanaho, tukabisinya, maze tugatangira icyo gikorwa cyo gushaka imfashanyo. Ikindi twakoze ni uko twabaruye ubutaka bukikije ingoro, kuko ingoro yo mu Mfunganwa twagira ngo ingoro yisanzure, akarere karahatwemereye, tugomba kwimura abantu batuye tukabashakira ingurane. Ngo twaharahabaze, dufite amafaranga batubwiye tuzaha abaturage, nayo yatangiye gushakwa. Ntabwo biranonosorwa neza, umunsi byanonosowe nzabigeza ku bakirisitu bose, maze badufashe mu kwagura ahantu h'ingoro no kubaka iyo kiliziya. Ikindi gishimishije ni uko ubona umuhanda waruzuye, abantu barimo kubaka amacumbi, barimo kubaka aho bashobora gufatira amafunguro, ku buryo twaba turimo gukererwa tutabyihutiye ngo twubakiye kiliziya, ku buryo abantu baza gusura Kibeho ntibaze gusa bagira umuhanda mwiza, ntibaje ngo baje gusenga ngo barare mu ihema, ahubwo tugira ngo bazaze basanga ari ahantu heza. Ngaho tugeze muri kubaka iyo kiliziya, ariko turacyari mu ntangiriro. Covid nayo yadutengushye, yatubujije gukomeza, ariko ubwo mu kugenda igabanyuka, buriya tuzisugana natwe tubabwire ibyo twifuza, maze tubabwire ko tugomba gufatanya iki gikorwa cya gikristu kandi kigomba kuba icya twese. Murakoze Monseigneur, turabashimiye. Turacyari mu kiganiro kivuga kuri Kibeho, kivuga kuri umubyeyi wacu Bikira Mariya, umubyeyi wa twese. Nagira ngo ikibazo cy'amatsiko maze Monseigneur atubwire, Monseigneur, mu buzima bwanyu nk'umukristu, nk'umwana mutoya, uko mwakuze mujya mu seminari nto inkuru, mu sacerdoti, mu mwepiskopi, njye ndatekereza ko Bikira Mariya bitamutunguye kuba muri umushumba wa Kibeho. Nagira ngo mbabaze muri itinerary yanyu devotion ya Bikira Mariya, uko mwatangiye mukiri batoya, wenda uko mwakuze, ese umwanya hari ibimenyetso mugeze mubona ko muzakomeza mukaba umushumba, umusacerdoti, umwepiskopi. Nagira ngo mutubwire aya mahame mwatwigishije akunda ajyana n'ubuzima bw'abakristo, anashingira no ku buzima bw'abakristo, uburyo bakunda umubyeyi, uburyo babaho muri urwo rukundo. Nagira ngo mutubwire gato kuri témoignage yanyu personnel, uburyo mwakuze Bikira Mariya, uburyo mwakuze, uburyo namwe mwagiye n'Ikibeho mukiri batoya, ndetse n'uyu munsi mutubwire ku mibanire yanyu na Bikira Mariya mu buzima bwanyu bwa gikristo. Urakoze. Nkiri mutoya njyewe navukiye Ijari, kandi Ijari kuhaze hari abarejiyo bakomeye, kuko watiyoboraga abarejiyo mu rwego rw'igihugu yari umunyejari. Nkajya mubona kandi yari umwarimu, yangije muri
mu mashuri matoya yangishije, twari duturanye ku buryo rero namubonaga ajya mu barejiyo nkibaza icyo agiye gukoramo. Hanyuma ngeze mu iseminari ntoya niho badusabaga kujya mu miryango ya Gisiyo Gatolika. Nahise rero njya mu barejiyo, hanyuma ngakundisha ishapure kuko n'umuryango wa rejiyo ukundisha ishapure, ngakundisha Magnificat tuvuga buri munsi, ngakundisha ubutumwa bujyamo buri cyumweru. Ibyo rero mu iseminari byanafashije, ari ishapure abarejiyo bavugiraga hamwe, ari inama ya buri cyumweru abarejiyo bakoraga. Ayo mabonekerwa y'Ikibeho yatugeragaho mu nama, ko muri twebwe muri presidium yacu hari umurejiyo wajyagayo akaza katubwira ibyo Bikira Mariya yavuze, katwigisha kuvuga ishapure y'ububabare. Ishapure y'ububabare nawe bimenye rwose nkiri mu seminari ntoya tuyivugira hamwe. Hanyuma rero n'umuyobozi wa roho katubwira kuvuga ishapure buri gihe. Kurya ishapure ni isengesho nakundaga, ku buryo niyo wajyaga kurangara uri muri meditation uzi ko mu seminari batanga 30 yo kuzirikana, kijya kugira ngo ndangare nifatiraga ishapure nkavuga ishapure. Turakomeza kugera mu Nyakibanda, twageze mu Nyakibanda mu Nyekerwa gikomeza, tukaya tujyayo, tujya mu ngero nyobokamana, kandi akomeje kumurejiyo ndetse ndi n'umukuru w'abarejiyo mu Nyakibanda. Tukajya mu mahugurwa abanyeshuri mu biruhuko, tukabona n'abanyeshuri mu makoleje, mu mashuri ya leta, twe nk'abaseminari ukabona nyine twe ko tuguye gukunda Bikira Mariya kurusha abo banyeshuri bandi. Mu Nyakibanda rero bakatwigisha ko Bikira Mariya ari umwamikazi w'intumwa, umwamikazi w'ubusaserdoti. Ndamukunze kuva kera. Ubwo rero mbaye n'umupadiri, baye umuniye w'abarejiyo mu maparuwasi, nkajya mu nama zabo. Ishapure ni isengesho dukunda. Hanyuma biza no kuba amahire njya kwiga mu Butaliyani, ba muri paruwasi bizihiza bihebuje ukwezi kwa 5 n'ukwezi kwa 10. Ahubwo nasimbutse mu bya jenoside, naho muri jenoside mu matsinda twari dufite muri Saint Paul twavuga ishapure cyane, ndetse mu munsi wose ukabona impunzi zirimo kuvuga ishapure umunsi wose, yarangiye bakavuga indi, ku buryo iyo shapure rwose nayikunze. Hari n'igihe bijya kuduha ubuhamya bw'umupadiri ngo wari kuri moto aza guhura n'abajura mu muhanda, namubwira bati turakwica tutwara n'iyo moto. Avuga ati iyo moto si yanyu, ni ya diyoseze, ariko mbere kunyica mureke mbanze n'isengeri. Afata ishapure mu mufuka atangira arasenga, abajura barigendera bamusiga aho na moto nta icyo bamukoraho. Ndavuga rero nti intwaro yacu ni ishapure, nta mpamvu yo kurwanisha ikivovo cyangwa se inkoni kandi ifite intwaro ikomeye. Ubwo rero ishapure gusa mu buzima bwanjye yabaye intwaro nifashisha, kandi yivuze nkuko Bikira Mariya yavuze Kibeho, kuko wumva utekanye, uringaniye, nta busumbane wifitemo. Na nyuma rero aho mbere padiri ishapure yakomeje kumfasha, hanyuma sinari nabitekereje mu buzima bwanjye, bambaye na musenyeri wa Gikongoro ifite Kibeho. Urebye rero abantu baza gusengera Kibeho, urebye amasengesho haba, urebye Radio Maria ukuntu ihaza, televiziyo Patches ukuntu ihaza, n'abantu tuze mu mahanga yose baje kwambaza umubyeyi Bikira Mariya, ubona ari isengesho Bikira Mariya akunda, kandi natwe tugomba gukunda, tuma no gukundisha abandi. Akiyongeraho n'ishapure y'ububabare rero nanone yatangiye kwibagirana. Bikira Mariya ubutumwa tugomba kuyivuga, tukavuga neza kandi tukayigisha n'abandi. Numva rero mu wa mbere wo kuyigisha ari njyewe, kandi mbere yo kwigisha kuyivuga, kwigisha abandi kuyivuga, bakunda kuyivuga uko gutanga ibyo mfite. Nibyo ngibyo. Nakoze Musenyeri, turamushimiye cyane. Ariko mbere yo gusoza we na Musenyeri, hari itangazo muherutse gutanga wenda rirebana n'uriya munsi wa 28 z'ukwa 11, nagira ngo niba hari icyo mwifuza gutangariza abakristo mwagitangaza. Urakoze cyane. Ni itangazo twatanze tubona yuko kuri 28 z'ukwa 11 uyu mwaka tuzatugira isabukuru y'imyaka 40, cyangwa se ingaruka mwaka umunsi wa 40, mwaka 40 ubonekerwa abaye Kibeho, uzahurira n'icyumweru cya mbere cya Advent. Muri tuje rero Advent ni igihe gikomeye cyane, ndetse n'icyumweru ni umunsi ukomeye cyane. Rero nta kintu na kimwe gishobora guhindura icyumweru cya mbere cya Advent
niyo mpamvu umunsi mukuru uhura n'icyumweru cya Advent badusaba kuwimura twabicara ku munsi ukurikiraho. Nubwo batanga itangazo rero kugira ngo nubwo kuri 28 ari ku cyumweru abakristo batazaza ari benshi bavuga ngo umunsi wa Kibeho. Umunsi wa Kibeho wa nyina wa Jambo uyu mwaka uzahimbazwa kuri 29 z'ukwa 11 2021, ariko misa ibanziriza uwo munsi za ku cyumweru n'umugoroba saa 10. Hanyuma bukeye tugire noneho umunsi nyawo wa nyina wa Jambo, tugire misa 3 uko bisanzwe. Ubwo rero turatumira abakirisitu kuzaza kwizihiza umunsi wa nyina wa Jambo, ariko nanone ukamenye ko turi muri Covid, ko tutari twabona uburenganzira busesuye bwo kuhurira hanze. Turimo kubisaba, niba bitwemerera tuzabibabwira none, ariko niba bitabitwemerera tuzasengera mu kiliziya hajyemo bakeya, nabwo tuzabibabwira kugira ngo batange kwiyandikisha hakiri kare. Murakoze, turabashimiye. Dushimiye kandi cyane umushumba wa Diocese ya Gikongoro, akaba yaduhaye inyigisho nziza cyane kuri Bikira Mariya, aho yaje yivuga ati ndi nyina wa Jambo. Ariko Musenyeri tunamushimiye ko yaduhaye n'ubuhamya bwe ku giti cye, avuga ati nakunze Bikira Mariya kuba nyiri mutoya. Twese biratureba, nawe birakureba. Turabashimiye, mukomeze mukurikire ibiganiro bya Patch TV.